imbereke imana itureka tukagera ku munota wanyu ahantu hose nagereka tuyibazeho nayo ni umuntu w'umugabo nize dutere ikiganiro nayo ni umuntu w'umugabo nize tujye inama tuganirire nayo hano muri prayer mountain kubera icyo tubabaza ugatuma bigera ku munota wanyu fita ahantu hagera nko mu munani yagiye iza bwanyu ni ukubera iki iza nyuma reka mbabwire kuri Meshake Saduraka na Abedinego barayemeye barayirata barasirimba banga no kukubarara ibireba ubundi yiza kuba rwose ntabwo nayivuga nabi ariko aka kantu reka tukwibaza kubera iki iza nyuma ikabareka bakabajugunya mu itanura bakajyamo mana kubera iki ushaka kujya utuma abantu badushunge ikatureka tugatinda gushaka muzigiye ndongoreye abandi baba bafite abana biga muri filime sinzamenya nzabyerekeza kubera iki ubimana ko yateguye amafaranga uzatunga ni ukubera iki ishaka ko tuyatunga mu zabukuru yaduhaye amafaranga tukaba twirira basi niduha avance tube twirira njyewe ndabisesereza muri iri teraniro muri iyi nama y'umushyikirano birasubirwamo muri iyi nama y'umushyikirano birasubirwamo muri iyi nama y'umushyikirano bigomba gusubirwamo n'umugabo tukaba abana ubundi ibintu yavuganye natwe tubijyanye muri banki baduha inguzanyo basi niba itaraduha niduhuze na banki ibyemera babe batuguriza reka mbabwire ubu kumumbona nzaba umuherwe ariko ndacyabifite mu mpapuro nshuti yanjye nzaba umuntu ukomeye mbyitisha farawo mbizongesha abantu ariko ma kuki utuma bitinda nyamara uyu mugabo arababaye imana imbabarire sinyivuze nabi singe nyenyine uyivuze hari uwavuze ngo kuki abakiranutsi imana yabateye umugongo ngo ariko abakiranirwa bagashora imizi ibishakira iki birasubirwamo reba igihe umaze kuri iyi senti ucuranga reba igihe uririmbiye abandi bari muri Amerika baragiye aba bana ntibajeje ubundi bano ntibajeje ubundi mu nama y'umushyikirano birasubirwamo imana niba yarampamagaye ndashaka kuyisaba ikagira ikintu yivuguruzaho gitoya abera bateranye abera baje gusenga abera baje gukizwa abera baje imbere yayo ndashaka kugira ibintu ibintu byo kuba za Kimisagara Nyabugogo nize mu nama niko bagiye mu Isiraheli bavuye mu Isiraheli barya reka mbaganire bavuye iwabo barya banywa bava iwabo bafite abagore bava iwabo babyara kuki Imana yitwi muri tujyana mu masezerano itunyuza mu buretwa ni ibisobanurira aha hantu ni ibisobanurire dore mutunga ikiganza ni ibisobanurire hano ni ibisobanurire hano twizere ko Imana iri muri uyu mushyikirano nayo ubwayo tubiziranyeho
kubwira Yohana ibwira itorero rimwe iravuga ngo nzahutuye ngo nzi ko ari w'intebe ya shitaniri none kwizi ko duturanye na farao yajikirwana yajikirwanirira yajika kurengera yajika gutabara yajika kurwanaho yajika kugenera yajika gukura mu runga bangabo yajika gukura muri ayo maboko yajika gukura muri ayo maboko koko turabantu babagabo nayo ikaba umugabo nizi bibindi bikiranure nibidakiranuka ndibivamo ntago bivamo ntago biri buvemo biriho biranga pe ntago biri buvemo mbere iki iza ku munota wanyuma ko nta kintu dupfa nayo ko tutayihingira mu isambu ko tutayoneshereza ko tutayanga iraduhora iki mwabantu mwe mwabagore mwe mwabana mwe mwabakobwa mwe turazira iki niyo mpamvu bari kwicomoka rwose ntabwo ari aho honyine Daniyeli ahagaze ku cyubahiro cyayo aravuga ati sinshobora gusenga indi mana atari yo ariko imuteza abahungu muri karitsi baramufata bamujugunya mu rwobo ireba mana kuko tukuziho ububasha tukakumenyaho ubushobozi ni ukubera iki bene se bahinzi batuvogera ko ukuroga agenda imureba ndashaka ko nganira nayo muri iteraniro n'ukuri ukuzingira umwana ninda ahaguruka aranabanza kuba ngo mana umperekeze ikamuherekeza ufashe buno burozi bukore bugakora akavuga ngo mfashe uburozi buze gukora buzana mukindure cyangwa buzana mubabariza abantu ukira ubutuba mu nguzanyo zidashira n'umucuraguzi yaza kubyina iwawe akavanga ufashe ntibamfate kandi ntibamufate turi mu nama y'umushyikirano umuntu yari mu nama y'umushyikirano avuga iri muniga mu rugo kwa se uri papa tukaba abana ngwino tuganire ibintu bisobanuke niza tuganire ndashaka abantu bashobora kuba bafite haleluya bayikubitire muri iteraniro haleluya turi abantu baje twayitabye nta tutarebye inyuma twahagurutse ubu ntabwo tukijya mu bapfumu ubu ntabwo tukiraguza ubu ntabwo tukibandwa ubu ntabwo tugiterekera dufite ikizu tubaza imana muri iri teraniro ntabwo dukorana na nyabingi twarazitaye ntabwo dukorana n'inzaratsi twarabitaye ntabwo tukibangikanye abagore twarabataye ni ukubera icyo duteje aba ariko
ko hari ijambo riturengera hari ijambo ribarengera ijambo rivuga ngo nimuze tujye inama ni ku Uwiteka avuga turashaka kujya inama n'Imana turemera gusiga icyaha n'igisa nacyo tukemera kureka ibyaha tukemera kuva mu byaha ariko Imana nayo nize yiyerekane muri aya materani uwo muntu mwegeranye mubwira uti guma kubirindiro kuko nge ndimo ndayumva ndimo kuganira Imana nkihari ndimo kubwira Imana nkitureba Imana itari bayari, Imana rubasha, Imana ivuga bikaba, Imana
igasohoza imana izica umugambi turashaka kuvuga imana isezeranye igasohoza turashaka kuvuga imana irengera abayo cyambere nabwigibesha oya Icya kabiri igira imbabazi Oh icya gatatu sango imbugi yugayo generale turakambura mapete natwasuriyo tunaturatwambura mapete ngo baraganya abahanga nabonye filime yabyo abantu barariraga abagore umuniho w'abagore wazonze imana iri mwijuru birayicanga ndashaka kugira ngo agahinda ufite mu mutima wawe ugahomborere hano niyo yatwiteje iraduhamagara turayitaba turagahomborera hano turagahomborera hano turagahombo ya turagahomborera ha Israeli baraniha bati wavuze kuzabana na wavuze kuzaturengera niko kandi byagenze mana yavuze kwizatwiyereka mu gitondo ivuga kwizatwiyereka nimugoro yavuze kwizatwiyereka abantu bahari ivuga kwizatwiyereka badahari Imana ntabwo nyibeshyeranye twaragani yavuze ko izatwiyereka mu nzara abandi bagasonza turya ibi bintu niba nyibeshyera insira no kuruhima hari byishura nabyo yavuze ko izaturwanirira twihagarariye none turimo gukubitirwaho turi umva ma niwe waduhamagaye uze tuvugane niwe watuvanye mu ngo ubu ni ndose byari kimwe twari kwirwa turimo gusonga ubugari abandi bagafura imyenda yabo yabayitukiro ntabwo baheruka gufura twacitse ururondogoro ejo bundi twari kizabanwa turazamuka twari rutere abandi bari mu mazi abandi bagiye mu biti abandi bagiye mu bitare niwe waduhamagaye Israeli bararira Israeli baraganya bayibutsa ko ariyo yavuze reka mabwire muhagarare kuri ingiro umusaza umwe busaza umwe witwa Jonathan yaravuze ngo hari ijambo rijya rinigwa imana ngo ijambo yivugiye ntabwo ngiye nshaka kuyivugira ibyo itavuze hagira umuntu yibeshyera reka mabwire ndashaka ko muza guhagarara ku bintu imana yavuze reka mabwire ikintu cya mbere yavuze yaravuze ngo abantu banje ngo nimara gufunga ijuru ngo imvura ntigwe ngo abantu bitiriwe izina ryanjye bakambara ibigunira bagapfukama ngo nanjye nzabumva vuba mbakirize igihugu ni ukubera iki ibiciro byo mu Rwanda bizamuka dusenga kandi ubureka mbabwira hari izi telefone zanjye nazifunze ubu nta muntu n'umwe nakwitaba ntawe nanjye navuze nti rero imana unayizi nubwo najyayo ntibyacamo reka nigire muri kwa mushumba manura icyubahiro cyayo muzamura ibiganza mu bizunguze muyibwire ngo ni wowe turi imbere ntabwo twagiye kuraguza ntabwo twagiye gucisha ni imana yonyine ntitwagiye guterekye itamurure
menye ko urimane aha reka babinze ukuri reka niyo yatumye tugera uyu munsi ni nayo yaduhamagaye mbibuka ukuntu twaje twese twaje tumeze nk'abantu batazi uko bagiye ntabwo muzi uko twahagurutse twese hari ibintu tuba twaretse imana irabizi abana ba ubu ngubu bagombaga kubakira bavuye ku ishuri none niyo yaduhamagaye abisirayeli barataka bayibwiye mu magambo atatu barayibwira bati wibuke ko hatura atari wa kandi kambabwire namwe shyira hanga murakodesha ubu ngubu koko abantu dukorana n'imana tukamanura umuriro tugakiza ibirema tugahagurutsa abantu ingo twubatse ni ngombwa kugira ngo dukomeze dukodesha ntabwo mbye ntabwo bivamo ntabwo ibi bintu bivamo ariko ntabwo bivamo ndi imbere y'Imana ubu nabaye nk'ikibombe kigenza nibwo bwa mbere natongana imbere y'Imana shiro shiri maze imyaka inka ntabwo biri buvemo re bigomba gusinyukira ha turi mu nama y'umushyikirano bigomba guhinduka turi mu nama y'umushyikirano hiyerekane babwire ikibazo gihari umbabarire mu nkuri iki uriya farawo nubwo ari umwana ariko ntabwo arusha imana ubwoko bwa isirayeli kambabwire nongere mbisubiremo nubwo shitani ategeka isi akayigiraho ijambo agatwaza igitugu indaya agatwaza igitugu abarozi agatwaza igitugu abajura ariko ntabwo arusha imbaraga ijambo ry'Imana yatuvuze niyo mpamvu tugiye kwivumbagatanya tukarwanira imbere y'Imana tugashaka uburenganzira bwacu uwo muntu mwegeranye muhobera umubwira uti ubona uburenganzira bwawe ubona uburenganzira bwawe mubwire rwose umubona uburenganzira bwawe abadayimoni bakure kure abarozi bagutinye byangomba gutinye abacuraguzi bagutinye ibigutera bigutinye wongera ubona uburenganzira bwawe wongera ubona uburenganzira bwawe uburenganzira bwawe burahari uburenganzira bwawe burahari ababyeyi bawe babona uburenganzira eropedita desando kide desala dole bayito kisando ne mala dole kai enitando stakia Very mala enewa, go on gene malato saiko, vivo de kando, angia sala dizi, eti sala fori. Uburenganzira buraboneka, buraboneka, abana bawe bagomba kwiga, uburenganzira buraboneka, imiryango igomba kukubaha. Uburenganzira buraboneka agaciro kawe karagaruka uburenganzira buraboneka amahoro yawe aragaruka uburenganzira buraboneka Imana niba ariyo yampamagaye ko Imana niba ariyo yampamagaye ko turarwanira uburenganzira bwacu kubera icyo ugomba gukenyuka abarozi bahize ngo urapfa uri umukristo mwiza utanga icyacu murazira iki uri umukristo mwiza urasenga urazira iki Imana niba ariyo yampamagaye igahamagara potere igahamagara wowe igahamagara uriya igahamagara ababaririmbyi yigaragaze muri iri teraniro turahava bihindutse turahaguruka utere haleluya ongera utere haleluya ongera utere haleluya turahava bihindutse turahava bihindutse urutoki umubwira ngo ndaguhanurira mu izina rya Yesu uyu munsi birahinduka ibi munsi birahinduka yakurokoye urupfu rukomeye uyu munsi irigaragaza yagutabaye muri covid uyu munsi irigaragaza yakurengeye 94 uyu munsi irigaragaza yakurokoye mu bitaro kwa muganga betala stafobea tera haleluya Thank you.
ndayibona yaje muri riteraniro nubu ndayibona murayibona nubu ndayibona irabasuye nubu ndayibona irabigaragarije nubu tera haleluya ramini da eneta sista la file bonne anida la bonne voici e pista la fobinita le sango ki meni da la fi turakandagira imbaraga zadukandagiye turasuzugura imbaraga z'abacuraguzi turasuzugura ibitega bigutera turakandagira imbaraga za topitalasia tuvodelepo mando mando di destile turahindura ikirere cyacu turahamagara ikirere gishya turahamagara ikirere gishya turakira icyerekezo gishya turava muri karande turinjira mu masezerano turava muri Egiputa turinjira Kanani professor haleluya Hallelujah. Ugomba kubona imana ugomba kubona imana tera haleluya haleluya
mungere muse nabicara Mose uwe rari araragiye intama ku gihuru ubwoko buraburana buti ubyibuke ko turi nyabugogo wavuga ndimo kwibibutsa hari nababyibagiwe ariko turi nyabugogo yaraganiraga akavuga iti bana banje narabahamagaye siko yavuze ndabeye urayibwira ngo ma wavuze ko tuzajya ahantu mu bunyage ariko tugata biraterwa n'iki kuki uduteje farawo barayiganirira tumeze ndabareba ndabona nta mishinyiko mufite ndabona nta mikino mwazanya kuko umubyizi n'inkundi inshuti yanyu umubyizi n'inkundi uwagiye gukora ubuyede yatwaye bitanu cyangwa bine mu byibuke nabyo mubiburane umubyizi n'inkundi wagiye gukora ubuyede akirwa aterura ihene nta cyubahiro cy'Imana avuga reba amagambo wavuze nk'abagombozi nguri rutindi umugambi nguri ingabo inkingira nguri Imana ya mama nguri data wacu nguri data mwiza nguri Imana ivuga bikaba hari igihe tunabivuga tukanarengera kugira ngo nibura uvuge uti inyeganyege nibura rwose inyeganyege ese basi wa mugani nibidafite umwanya wo kuza yose ni inyeganyege nibura na farao wamenye ni inyekanye wa mugani nta mwanya ifite wenda wo kuza hari ibindi irimo gukemura ni inyeganyege mba iyo umuntu aganya arakanya nyine kuganya si ari ukunyaga gukora ukuganya bitari ukunyaga kuganya kandi muraza kubona ko Imana n'abantu babwiza ukuri mwene Jehova murayibonera muri bitera uwo muntu mwegeranye mwongorera umubwira uti wumvise kuyibona bimubwira uti wumvise kuyibona ibyakunaniye biri buze gutunganira aha ni Imana idakorwa mu jisho Imana yumva agahinda abantu bafite Imana tera haleluya wumvise kuri buyibona ba ado defo urayibona murabona tera haleluya ongera umuhobere cyane ongera umuhobere w'umwegeranye umubwira ngo akira impinduka umuhanuzi buraje tera haleluya haleluya umuntu urimo kwandika hari undi umunsi wo kwa kane witwaga ngo iki mumbwire uko witwaga kwa kane nakiboneye izina rero andikaho hariya wandika nini vuba andika ya kiza amasokiko keza la doneka kika la dominipo wandika nta hari yandike ku rupapuro andika mbanze mbone bira byavuye nabyo bize kugaruka ntari sije wabibwirije se bifana murabivuga bakabyandikira hariya
urabishiraho bikaza hano byanditse eh bariho barabyandika bivuga andika uti uwa kane w'impinduka andika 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 uwa kane w'impinduka andika uwa kane w'impinduka andika uwa kane w'impinduka andika uwa kane w'impinduka haleluya andika uwa kane w'impinduka haleluya andika uwa kane w'impinduka tera haleluya uwa kane w'impinduka eh nure abantu bazi kwandika bandebere hari watando taki de ba pereza la dore mai eni botesa eni kusitala ya bene pore boneta bakuroganga batarabona baguteraga batarabona bakurwayaga batarabona bagusuzuguraga batarabona bakuvugaga batarabona bagusuzuguraga imana itarabasuzugura bakurwanyaga imana itarabarwanya bakuye de sofi boneta bayini botesire bone wakane w'impinduka uyu munsi birahinduka uyu munsi birahinduka iwawe birahinduka abutuye birahinduka abana ku ishuri birahinduka mu gikoni birahinduka mu buriri birahinduka dobiri tarasia zenitala wenifo menita sitesta benefo desa lezala wada ya bin enita aminifo ze ewai uti bigomba guhinduka ibyagusuzuguye birabibona ibyaguteye birabibona ibyakubabaje birabibona ibyakubahutse birabibona ibyakurwanyije birabibona ibyakubabaje birabibona bigomba guhinduka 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 tera haleluya rapotera barapotera hagarara hano mu mumere mikono bala dotista la fobene kandi nkubwire ngo menere banga ibintu biguhindukiye kugumirira ku Professor. Uwo muntu mwejanye nagutera umugongo. Professor. Nagutera umugongo, wowe umurebe mu mugongo. Professor. Mumere nk'abanyeshuri bari ku murongo, mwese mubanze murebe hari. Nakiriye ubuhanuzi budasanzwe. Ubundi ntago mpfa guhanura, ariko ndumva igitangaza kimanutse. Ndumva ijuru rize gukora. Professor. Murebe hari ya mwese. Buri muntu areba mu mugongo wundi. Professor Reposhaka. Uratugenderaho n'abatazi kwandika. Kuri umugoroba w'ubuhanuzi. Professor. Kiri kirere kima. Aya n'amasezerano mashya. Uyu ni umwaka udasanzwe. Iki ni icyerekezo utarufi. Aya ni amahoro wakira. Aka ni agaciro wakira. Professor. Iki ni ikirere kizima. Professor. Mushumba. Ugiye kubanza unyandike mu mugongo. Uravuga ngo kuri uyu wa kane w'impinduka. Imana ibihindure. Oya. Tugiye kuvuga ngo kuri uyu wa kane w'impinduka. Imana irabihinduye. Muze guhitamo kubitaho mwandika munasi. Rato pile sala tota. Teza to pini po distance. Giye kubara gatatu rero. Mushumba niwe uri buvuge iryo jambo bayoboye. Ndabara gatatu uvuge ngo uyu wa kane w'impinduka. Imana irabihinduye. Twa kabiri gatatu. Kuri uyu wa kane w'impinduka. Imana irabihinduye. Ibyo rurutse minsi.
ubuzima abafite imvune ubasindagize tugire ibendera ribasha kote uwo wakwanditse mu mugongo nawe ugiye kumuhanurira uwo wakwanditse mu mugongo nawe mutera umugongo akwishyura nabari online mwabikora babandi yego yego uko mukecura bereka ndashaka kubona impinduka agasuzuguro kabarozi kamenyekane agasuzuguro kabacuraguzi kamenyekana agasuzuguro tera haleluya ikirere wakeneye kwinjira mukinjiremo amasezerano imana yaguhaye nabe rimwe kabiri gatatu uyu nuwahaye w'impinduka ibyo byose imana igize gute irabihinduye amashyiwe Zele vo de sayani
Imana iravuze ngo shiro we edebini for the sons uyu munsi birahindutse dobini koti sarabini urahiriwe jereside foria mandida digile bone je di for the sons ngo mwitegure kwibuka ni kugwita bala sitango pile zala done kiwa je di dibini for the sons wite kravuze ngo yabanye namwe cyagiye irongeye Mani ravuze ngo irongeye Mani ravuze ngo irongeye iriyerekana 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 Iyabanye nawe cyagihirongeye Imana yabanye nawe cyogirangeye irongeye irongeye Shalom shalom Urahamwe kuvugana natwe uhabwe icyubahiro urakoze kutuzirikana urakoze kuwirekanye kandi uhabwe icyubahiro kuko umugaragu wawe ukomeje kunyuramo tugukomera mesi mesi papa tugufitiye icyiza yaba uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwa yaba uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwa bene for the ndumva bihinda head is a for the sun ibintu byahindutse nonaha nonaha ndashaka do pistara foy zedinima umuntu utaje ugira ibitotsa ze hano hano umuntu wabuze ibitotsa ze yiho ze shistara fo ndumva ibintu byahinduka zekita abey ni fo hadinima sinkunda guhanura ariko zibaye ni fo murabona kari bube ho disala bini fo anyone umuntu udafite ibitotsa agomba kuva hana sinzira bimurya bimwica man do pi for the time mugomba gusinzira lelezara dobi iyali waini wat enikita fi distance imana yanza gasuzuguro kabanyegiputa babasuzugura imana yanza gasuzuguro kabarozi babaroga imana yanza gasuzuguro ka farao uyu munsi bigomba guhita hidi bidi amura karuru cyane mubwire ngo mani ishobora byose we kwakiriye kurengera kwawe we
bishobora we ariko amashyara kwakiriye urabikora dugukomeye mu mashyi cyane we haleluya dugukomeye mu mashyi cyane we dugukomeye mu mashyi cyane we iyi niyo saha ya nyuma ku buzima bwanyu mwakiriye igitangaza mwakiriye igitangaza kandi hari abakiriye impano nshya hari abakiriye ubuhanuzi hari abakiriye kuvuga mu ndimi hari abakiriye kwerekwa hari abakiriye guhishurirwa abarakiriye kumenya tera haleluya aya mashi aya mashi we aya mashi we aya we ubuhungu ngo bakongera kukavuga ngo isinzi y'Uwiteka itashye ese isinzi y'Uwiteka yatashye cyangwa ntayo kongera muhaguruke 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 riba kabiri gatatu hey Tuvuge imirimo yawe Mami Mana Mami Mana Tuzahora tugushima Abantu ntibakadusuzugure batwite injiji Gute gute Ngo ntabwo twize twebwe twarize Twasoma by the way Twasoma utarigiye kizabonwa yigiye samatare utarigiye samatare yigiye kanyarira utarigiye kanyarira yigiye mu marembo y'ijuru utarigiye mu marembo y'ijuru yigiye muri banguka utarigiye muri banguka yigiye mu rusesa utarigiye mu rusesa yigiye mu rubavu rw'umukiza utarigiye mu rubavu rw'umukiza yigiye muri université nationale do rusengero tutambara turambara twagira tutagira ijambo turarigira twagira tutagira agaciro turagahabwa twagira tutagira amahoro turayagira twagira tutagira imiryango
turayigira maze ibwira umuntu iti kubaho uwiteka kubaho uwiteka nibwo kandi kuva mu byaha niko gushizuka abashiko tikati yes